N'amafaranga y'umusanzu kugira ngo turebe iryo bandi rukukuba. Ati: "Rero mumpe code." Nayabonye. Uzi code yamuhaye? Iriho X eshatu. Code ya FPR nta hantu ibaruye. None ni nk'iki kigoryi cyangwa se umuntu ugifata akagifunga, ariko abantu baratinyuka, ukavuga ngo mu mushyikirano, ugatinyuka. Abantu uzi ko bakina nk'ubwo ufunzwe waba uzirikije. Aba ni ibi rero tubabwira: wajya ukiga, Baravuga ukiga ibintu, ugakora ibintu bitari Bavuga ngo ubutubuzi. Abantu rero, ubwo message abantu bayumve neza, abantu babe maso. Umuntu uguhamagara muri iyi minsi nyine y'umushyikirano, inama y'umushyikirano izatangira ku munsi w'ejo, mubirinde. Mubirinde, mubanze mutege amatwi neza abo batubuzi, mubumve. Oya, nta kiguzi. Ni ukuvuga ngo niba waratumiwe, Cyane. urabizi, kandi nta kiguzi usabwa. Cyane. Ikindi Umuntu kintu, uguhamagara kwaka amafaranga, menye ko ari umujura. Abandi bantu bo kwitondera mu bantu, uyu munsi twagiye mu bantu bo kwirinda, ba bantu babwira abantu ngo hari amafaranga nkoherereje, ngo ngiye gufungisha simukadi yawe, ngo cyangwa yanyoherereza, ukabura yamusubije utareba. Jya umwe ati: "Yifungisha." Ni MTN se cyangwa Airtel? Nyine mwirinde abatubuzi, mubatinyuke, mubwize ukuri, mubwira ati: "Oya, uri umutubuzi, nakuvumbuye, ntabwo bikunda." Ikibazo, hari igihe umubwira agahita agutuka. Ntacyo bitwaye nyine. Biriya bigabo nabyo ari biza. Ikoranabuhanga riri kugenda ryiyongera, nta myaka 5 ariko bariya bagifite. Cyane. Aya iminota rero irakomeza kugenda yicumacuma. APR urabona iri kugatambagiza. APR rero kugira ngo mu myitozo baratuje. Ruboneka iminota 72 niho tugeze, ishyira 73. APR irakiyoboye n'ibitego byayo bibiri. Cyakoze ahise aryama neza cyane, tayari bayihaye Sheikh Jibril Watara. Sheikh Jibril Watara n'ugiye gutera. Useka uhuye n'umutubuzi, yahise akubwira ati: "Rugangura kuri lisite ndagushyiraho." Oya, mpise nibuka ahubwo amagambo ya Mutabaruka na Kenisi. Ibintu byo gutangaza ntacyo biba bitwaye wa. Penalty ya APR. Ntacyo biba bitwaye. Reka tuyirebe. Penalty ya APR, agiye kuyitera Watara. Watara ariteguro, botororozo, gol! Ndoni, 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 Wotoro, APR 3. Ndani, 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 Sheikh Jibril Watara rekura penalty, kubita kabisa mu nguni y'iburyo y'imbaraga, ariko y'imbaraga imwe iba yihuta kabisa. Muzamu ntabwo ari mubi, yakurikiye, yari yagiye, ariko umuvuduko w'umupira ndetse n'uburemere bw'ishoti ntabwo yagombaga kugira icyo abikoraho rwose. Yarambuye amaboko, imbavu zose ararambura, nguna ijyamo, ariko umupira umutangayo, asanga APR yamaze kwandika icya gatatu, nubwo ifite ikarita y'umutuku ya Dauda Yusuf, Maestro Dauda Yusuf, akaba yakoze ikosa mu kanya kashize. Ikipe ariko ikaba ivuze iti: "It's okay, nubwo turi 10 twabikora." APR igiye no gusimbuza abakinnyi babiri. Ndabona Mugisha Gilbert dukunda kwita Barafinda ndetse na Mbolenga. Mbolenga Fitina. APR isimbuza kuri uyu munota wa 76, harabura 14. Asohokamo Dawa, asimburwa na Gilbert, hanyuma undi uvamo ni Memel Dao. Ombolenga agomba gusimbura Memel Dao, asimburwa na Gilbert Mugisha. Na Kagege. Ombolenga asimbura Kagege. Kagege naruhuke nawe. Ako APR irabaturunnye kuko irabizi ko yatsinze, ubwo bagiye gukina gutya. Ruboneka we sorry, Ombolenga we biroroshye, ni poste par poste na Kagege, nta kibazo. Ahubwo ubwo icyo bivuze, hagati Pasi wajemo asimbuye nawe ari kuri 6, Ruboneka arajya ku 8, nibyo. Hanyuma undi mediateri se? Let me see, let me check, let me check, let me check. Se mama. Ntuzahise ajya ku 9. Nde? Watara. Nari nibagiwe ko ari 10. Nari ndi kwibaza se ninde uri gukina 10? Ko mbona ntuza ari ku 9, Sheikh Jibril Watara. Watara. Kwa ko APR ari bakeya, bishe umwanya wa nimero 10. Bari gukina ahari, donc bari gukina 4-4-1, abadefanseri bane. Amediateri babiri bari kumwe n'abayunga babiri, ubwo niho niba nise bane, ubwo ni gatandatu, umunani, karindwi na 11. Hanyuma imbere bakatakisha rutayizamu umwe aho kuba babiri, ubwo ni Cheick Djibril Ouattara. Ya, ariko ntabwo ubona ko byabateye ikibazo rwose. Gasogi bakomeje kuyidomina, nta bwoba biteye. Sinzi, Gasogi nyine uri kubona iri hasi kabisa. Still APR iraposesinga, irubaka ibintu byayo, irahagarara neza, wagira ngo nta danger ihari, wagira ngo nibo benshi, ahubwo wagira ngo Nibyo. Gasogi nibo bafite red card. Umuganda utoza Gasogi nawe baramwakiriye rwose, nabanze yetekerezeho. Niyo ya mbere. Ubwo niyo ya mbere cyangwa ni iya Oya, kabiri? ntabwo yaba ari iya mbere, yaba akoze Yaba ari ibara. iya kabiri. Ubwo nkuvuga ngo APR match ikurikiraho ni Bugesera. Bugesera, ubwo ni imikino yo kwishyura. Yego, mu gihe iyi Gasogi izaba ijya i Muhanga, akaba ari uko bimeze. Yes, iminota Abantu bari kuvuga ngo Dodo azasaba match ya Al Hilal, se ntiyasubitswe? Eh? Mbese arakurikira Al Hilal? Oya, Al Hilal gute se? Eh, erega Al Hilal ntibarakina na APR. Barakina, ariko nicyo mvuga ni ukuvuga ngo Al Hilal se ni muri Algeria? Eh, iri muri Champions League. Champions League. Ah, niyo mpamvu abantu bibazaga. Al Hilal iri gukina Champions League, niyo mpamvu match zayo ziri gusubika. Wa gatanu Al Hilal irakina na MC Alger. Ubwo rero asibikurikiye nagasibi ngo azategereza ngo icyo kirarane ngo agitegereze, azasibikurikiyeho. Reka, reka, reka. Ah. Yes, akaba ari uko yemeze rero. Iminota irakomeza ku macuma 78 ishyira 79, APR bibiri bitatu. Tengamara. APR bitatu, Gasogi ubusa. Iri zuba ryadukozemo akazi kuva mbayeho kabisa. Giye kugenda. Ryaravuze ngo niryo bita ngo izuba ry'impangabagabo. Ry'impangabagabo. Okay. Ni ukugenda. Rero abahangara se baba babikwiye guhangara? Iri zuba rero, Ah, uzi koga harya muri piscine? Ave ave. Hmm? Ave ave, we neza ibibazo. Umuntu yakagombye kujya kuri piscine. Nzi koga amazi yo mu ibasi. Akaba yoga gake gake. Oya rata, gake ndabizi. gake. Sinogaga Nyabugogo se nkiri umutiti? Ubwo nibyo nahishaga, nibyo natsimbaga biriya bizi. Natinyaga ko urumva zati piscine wahuriye he nazo. Nogaga Nyabugogo rwose, biriya bizi bimeze kuriya narabyidumbagujemo ndi umwana. Nsetse kabisa. Nirira n'inyanya za papa ushakiye. Mana, kuba umuntu atarapfuye nabyo naryo ni irindi shimwe. Ni ugushima Imana. Ni ugushima Imana cyane. Gasogi isimbuza nimero 3, agiyemo Kanamugire Arsene. Asimbuye nimero 26 Iyabivuze Fabrice. Kanamugire Arsene, umwana akina kuri gatatu neza. Kufra Gasogi. Tumanukane nayo, tuze twinjira muri Tengamara na Tenga Promo. Kabisa, ikosa bakore Ngonogi Herve Elundu Herve, Cameroon international. Mamadou Sy mu kanya arajyamo. Abakameruni bameze nk'abakongomani. Bagira amazina menshi. Arakazamura marika nkubona imbere y'izo mugonga n'umutwe, ariko amapira barawurenza. Muderi Akbar agiye kugiramo rimwe. Mamadou Sy ni umunyamauritania, agiye kugiramo rimwe na Mamadou Lamine Ba from Munyamali. Mali. Mamadou Sy na Mamadou Lamine Ba. Bose ni ba Mamadou. Waba hariya muri Mali ni ahantu hari hakomeye cyane.